uburenganzira bw'abakongomani kuvuga ngo kuki umuperezida wacu we yatagiye i Kigali, nicyo nshatse kuvuga mbega. Voilà. None uwashaka kumusubiza ngo ntabwo yagiye i Kigali ngo kubera ko hari crise diplomatique. None se South Africa yo ntabwo ihari? None se crise diplomatique entre Kigali et Kinshasa hari ubwo se imaze igihe kirekire kurusha Afrika y'Epfo? Ariko no kuba radio televiziyo y'Ababiligi nayo yatangaje ko Perezida Tshisekedi umunyamakuru wabo w'i Kigali yavuze ko ari i Kigali. Ese uwo munyamakuru we wa RTBF nta afite amaso, se ninjiji, ese yagamije iki? Cyane cyane ko ku buryo jewe ibintu by'imirwano n'imirwanire muri Afrika muri Congo byose ziranduru zose ziri muri Congo ku ruhande rwa guverinoma n'abatera Tshisekedi kuzamura intugu na Afrika y'Epfo yabaga birimo, abandi bakaza baherekeje kubera inyungu zabo bafite. Nkabona ko rero Afrika y'Epfo could be a game changer muri Congo mu gihe itabikomeje gufunga umutwe. Ariko icyo kabiri nda kuvuga kuri iyo ngingo ari ukuntu ubutumwa mpuzamahanga bwitwara gisirikare bujya buhindurirwa mission na mandate, sibyo butavuye aho buri. And beyond discussing with President Kagame, nyuma rero yo kuganira na Perezida Kagame nagiranye ibiganiro n'abandi bakuru b'ibihugu barimo Thabo Mbeki nawe witabiriye kwibuka, nawe tuganira ku bibera mu burasirazuba bwa Congo. The situation in the Eastern DRC. I went on to have discussions with other leaders from other countries. Naganiriye n'abandi bo mu bindi bihugu kandi twese mu biganiro twemeranyije ko rwose inzira ya politike n'ibiganiro by'amahoro ari byo bikwiye mu gukemura ibibazo bihari. So I leave Rwanda rero mvuye mu Rwanda nemeye ko ibiganiro binyuze mu nzira za diplomasi ari byo bikwiye mu kurangiza ikibazo gihari. That will lead to a political solution. Simbona rero uyu muzo wa Ramaphosa mu Rwanda uhindura ukura Sadc muri Congo, ariko urayihindurira mandate automatically kuko ni ibintu byumvikana. At the end of the time EAC zasubira muri Congo kujoininga Sadc. Iyo habaye ibiganiro kibanza nta namwe wacu tebuka ntabwo murabibona murabizi mugaceceka. Uruhare rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi teko bivuga ngo Kapiteni Ibrahim Traore ukuriye agatsiko ka gisirikare. Twongeye kubasuhuza turabifuriza kwibuka twiyubaka no kwihangana muri iki gihe mu Rwanda hakomeje ndetse n'andi hirya no hino ku isi ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 30 jenoside yakorewe abatutsi. Turi kumwe na David Eugene Marshal. David Karame. Amahoro Karenje. Ejo wakurikiye ijambo ry'umukuru w'igihugu mu gutangiza icyumweru cy'icyunamo? Nararikurikiye. Umvise uburyo yagarutse kuri Butare kandi Butare wari uri. Narindije. Yagarutse kuri intervention y'umutwe 157. Kandi rero mu mateka yanjye no umutwe nyine nabagamo mu bihe byo guhagarika jenoside yakorewe abatutsi n'urugamba rwo kubohora igihugu. Iriya ntambara rero ubona ko uriya mutwe wahawe ubutumwa bwihariye, urumva buriya butumwa umukuru w'igihugu akoze kubugarukaho, kandi ni ubutumwa ubona ko ubutumwa umukuru w'igihugu agarutseho inshuro zitandukanye, ni ubutumwa bufite ibisobanuro byinshi kandi umuntu atabara kugarukaho mu kiganiro nk'iki ngiki nyine tugiye gukora. Ni ubutumwa buvuga yuko bubwira isi yuko mu rugamba rwo guhagarika jenoside hatarimo ikintu cyitwa ubwoba rwose habe namba. Nta bwoba bwari buri muri ya rugamba rwo guhagarika jenoside yakorewe abatutsi. David, tuje muri studio mu kanya tureba ko umukuru w'igihugu agiye kugirana ikiganiro n'abanyamakuru. Yaba bo mu Rwanda ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Uratekereza ko ari bwereke kuki? Ntabwo ubwacyo kiganiro
ntabwo nari nzi ko kiri bubi kuvuga rero ko natekereza cyari bugarukeho n'ikiganiro ubwacyo nta cyegisipegitingaga wenda ngo kiraba cyangwa ntikiba n'iki kwaba ari ukugira ntacyo ntekereza ntacyo ndimo gutekereza. ejo rero nabonye abanyekongo bavuga bati Kisike adashobora kuba yaje mu Rwanda nubwo barabibonye banamwisho Kongo mari bareka nkubwire buri karere k'isi kagira ibyako ariko muri geopolitike ibyo birasanzwe yuko ubundi iyo uvuye ku kuntu imiterere y'isi iteye haza imico urumva hakaza politike hakaza diplomasi hakaza ndavuga imico uturere duhuriraho politike uturere duhuriraho na diplomasi uturere duhuriraho urumva ariko akarere k'ibiyaga bigari ko kugira ngo ubone ko kano karere gashobora kubaho kadafite nk'icyo umuntu yakwita nk'agashya ukwezi kukihirika amezi abiri akihirika ntabwo bishoboka. Ariko nanone rero nuko wenda turi mu gihe cyo kwibuka tutari muri entertainment ariko politike entertainment ya politike ntabwo ibura icyo utajyamo n'imyidagaduro yindi ariko politike nyine igira reflex zayo kandi ntabwo zishobora guhagarara. Ubwo rero ubona ko mu gihe abantu bahugiye mu kwibuka mu karere k'ibiyaga bigari kuko ubu iyi case urayishyira mu karere ukayishyira no ku isi n'isi yose mu rwego mpuzamahanga. Abakongomani rero uko tubamenyereye muri aka karere ntabwo amasaha 48 cyangwa 27 guhita ntabwo bari kwiburira muri make icyo ushatse kuvuga. Ugiye abandi abaperezida bitabiriye ibi bikorwa byo kwibuka muri Congo bo ngaho nyumva ibintu barimo kurangisha perezida wabo ntabona ngo bamubuze ko babuze perezida iyi baruwa ese perezida n'urushinge ushakisha ukarubura koko none se abakongomani ubwo perezida wabo se agomba kubaha ripoti y'uko aramutse buri munsi gusa buriya attention subone nk'ibyo byo kuri social media urimo kubona gutyo ngo ugire ngo abakongomani babikora ari uko wenda badafite imibare reka tuvuge ngo bararanganya amaso mu biyaga bigari sibyo bakaranganya amaso iyo tuvuze ibiyaga bigari burya hari ikintu ujye ureba kaneje abo ibiyaga bigari bisa nk'ibihuza ama communauté internationale menshi yego ibiyaga bigari ubwabyo bivuze gutyo birimo imiryango migari minini cyane East Africa ni community na Sadc. Uno muryango wa CEEAC ntabwo bakunda kuvuga abantu uhuze ibihugu bya Afrika ubukungu uhuze ibihugu bya Afrika yo hagati ariko nawe urahari kuko buriya nubona icyo nshatse kuvuga hangana kuvuga ngo bararanganya amaso bakavuga atari ko reka abakongomani nyine reka twigire nkaho donc isi yose ubu ngubu irimo kuvuga ibyo kwibuka sibyo ariko se umukongomani kwate twe turi hehe n'abarundi baraza kugacomekamo buri attention ubakurikirane uze kubakurikirana no ni ikibazo cy'amasaha batubwo mu Rwanda bibukaga genocide yakorewe abatutsi ku 30 twabonye Afrika y'Epfo kuko aya mateka asa n'ayasenye ibikuta byatandukanyaga ibi bihugu byo mu biyaga bigari ibikuta iby'intambara zo muri Congo ngo byagenze gute ngo Sadc yarwanye ngo Tanzania niki none uko kwibuka kwa fasha izo nkuta kuzishyira hasi sibyo none se umukongomani baje atari ko Hasi ko Perezida Kagame no mu ijambo rye mu bihugu yashimiye harimo Burundi yes nyine byo none abazayigo cyangwa abakongomani cyasi cyo kwibaza ariko ubu koko twabaye twe twagiye duheza inguni turaheza mu miryango duhuriramo n'ibiyaga bigari mu miryango duhuriramo nka Afrika yunze ubumwe Musa Faki Mahamat yabonetse ahantu urumva USA iboneka ahantu Union Européenne iboneka ahantu ndavuga i Kigali mu kwibuka uriya w'ibyo uvuga ko w'ibyo mafaranga yase niwe ntabonye Matuki SG wa East African Community ariko perezida we yarahari Salva Kiir sibyo hanyuma Sadc nyine tubivuze mu buryo burirarije Afrika y'Epfo yaserukiwe sibyo reka twigire nk'abakongomani iri mu barwanana natwe na Tanzania ubwo nyine ndavuga ngenda ngize nk'umukongomani Afrika y'Epfo yaserukiwe iri mu barwanana natwe nk'uko leta yayo bivuga n'u Rwanda ntacyo reka tubishyiraho ngaho yego
nubwo nyine atari byo. Tanzania yaserutse n'amagambo amaze iminsi avugwa, sibyo? mu buryo ariko nabwo budasanzwe, kuko Perezida Samia ntabwo twamubonye, ntabwo itangazamakuru ryerekanye indege yururuka yakirwa. Abandi twamenyaga ngo bakiriwe n'abandi, we ntabwo tuzi ngo yakiriwe n'abandi. Hari n'abantu muri Tanzania bambwiraga bati natwe ntabwo twamenye rwose ko perezida wacu yaje i Kigali. Ubwo rero no kuvuga ngo abantu bari kurangisha abaperezida babo n'abatanzania bari kuhase perezida wacu yari ko tutamubonye, bagiye kubonabona kuri screen n'amavideo rwose. Ibyo turaza kubigaruka mu buryo bifite wenda connotation wanabihereza nabyo. So ariko ni uburenganzira bw'abakongomani kuvuga ngo kuki umuperezida wacu we yatagiye i Kigali, nicyo nshatse kuvuga mbega. Voilà. None washaka kumusubiza ngo ntabwo yagiye i Kigali ngo kubera ko hari crise diplomatique. None se South Africa yo ntabwo ihari? None se crise diplomatique entre Kigali et Kinshasa hari ubwo se imaze igihe kirekire kurusha Afurika y'Epfo? Ni ntabwo imaze igihe kinini cyane ugiye muri direction zimaze mu gihe zimaze. Niba ari byo guhambirizanya ko abadiplomate na Afurika y'Epfo muri 2014 yabigize n'u Rwanda, urumva? Ariko ikizavamo muri ibi byose tutanabitinzeho kandi nijabo, ikizavamo muri ibi byose ni ryaje mu Perezida Kagame yagarutseho mu biganiro amaze iminsi ahereza itangazamakuru icyo yise primitivity. Maze rero yagiye nashatse gufatira ijambo rya primitivity, nshaka kurishyira mu Kinyarwanda ndakibura, ariko bamwe mukambwira ngo ibi n'ibi ngiye nkashaka kubigira ubuturage. Bya bintu banga kanije rwose ngo ntabwo sirimutse ngo umuturage, ibintu nk'ibyo ngibyo. Donc kugera ku rwego rwo kurenga ibyaba bihari byose ukavuga uti reka njye kwibuka n'abandi. Yego. Kandi nubwo wenda abakongomani n'umuperezida wabo batabura ibyo bishinja nko gufatanya na FDL bahora bashinjwa n'iki byose ibintu nk'ibyo ngibyo, wenda urwo rukuta biyubakiye bo kurenga bikaba byabagoye. Ariko none birenze kuri ibyo ngibyo bari kwibaza ati perezida wabo ari hehe? Biri mu burenganzira bw'abaturage. Nibyo natangiye mvuga nti wenda ntabwo perezida atanga ripoti ngo mperereye aha ngaha mu gitondo ngo nyamuneka abaturage ngo ndahangize gute. Ariko Tshisekedi ubusanzwe yajyaga agenda yiranga ahageze hose, perezidansi ikavuga ibintu nk'ibyo ngibyo, kugeza ubwo ubu ngubu ubuvugizi bwa perezidansi ya Congo burimo bwisobanura ku bakongomani ubwaho perezida wabo aherereye, ariko ntibuvuga ahari. Ariko nabonye yari mu nzinduka i Burayi turabizi amaze n'iminsi. Harya Tina Salama. None se yavuze ahari? Tina Salama yavuze ati ntabwo ari byo, ntabwo yagiye i Kigali. None ari he nyine? Afite inshingano zo kuvuga aho perezida ari. Yavuga atari ari muri tour mu Burayi, azanabarana n'abategetsi b'Ubufaransa Y byose yafite ibintu ashobora kuvuga akabasobanurira, kuko no muri cyo bamubazaga bavugaga batari hehe. Noneho bamaze gusohora n'itangazo ngo n'abakongomani bishyize hamwe ngo barangisha perezida wabo. Naribonye iri tangazo, reka turishyireho abantu baribone. Urumva? Ubwo rero abakongomani ntago bari guseruka batavuze, ntibari gutambuka batavuze nka cya kinyoni, urumva? Gusa nabwo ntabwo wabura kubitekerezaho ngo wibaze uti ni gute abandi, ariko kubitekereza mu buryo bubiri, ngo wibaze uti ni gute Ramaphosa aguruka n'indege. Ariko iyo tuvuze ngo ni gute ntitwirengagiza yuko aba bose nta witumira urimo, baratumirwa. Ramaphosa nawe mu kiganiro yavuze ko yaje ku butumire. Yego, baratumirwa, ariko ubwo Kongo itatumiwe se yakwitumira wenda niba itatumiwe. Ntekereza ko bigoye, uretse ko initumiye wenda idashobora kuba uruyakira, niko mbitekereza mu Rwanda. Gute se ubwo byagenda gute? None se nitwavugaga mu kanya uwaje ntitubone n'indege ntitubone n'umwakira, ubwo se yabatunguranye? Ubwo nanjye nicyo nkomeje kwibaza. Ariko mu kuki nawe wikibaza gutyo, kuko hano turi mu kiganiro gifite isura ya diplomasi. None se muri protokole nko mu kwakira abayobozi ntibiba byateganyijwe? Biba byarateganyijwe, ahubwo bati runaka naza azakirwa n'aba, azagenda gutya na gutya, n'itangazamakuru rigahabwa. Ariko ubwo ni ukuvuga ngo ubwo umukuru w'igihugu afite ikiganiro n'abanyamakuru, nibyo wanambazaga, hari byinshi turi bimenyeremo. Kuko ni nk'uko wenda ubutumire bushobora kugera ku muyobozi, akaba yarimo yibaza ati muri porogaramu mfite uyu munsi ndasubiza iki. Nk'ubu Faransa yari afite iminsi mikuru bari barimo, Emmanuel Macron nabonaga ari iminsi mikuru
hari n'ijambo nabonaga yarimo kuvuga Emmanuel Macron mu Bufaransa muri iyo minsi mikuru Abafaransa bari bihariye niba yabereye sinibuka neza nabona kuri France 24 ariko nka kuriya wenda iwe yohereje uriya mu minisitiri w'ububanyi n'amahanga Sejune urumva uwa Tanzania ashobora kuvuga ati ariko ndinda nohereza wenda nk'intumwa akiri muri iyo dayirema wakwigirayo ugasanga hagati ya ndatuma nde ndigirayo ntabwo wenda habonetse umwanya wo gusetinga ayo maprotokole yandahambaye uretse ko umukuru w'igihugu nyine nk'uko bivuga atabura umwakira yaba ari itangazamakuru azaza azanye urumva rimuherekeje perezida ariko si itangazamakuru ntabwo rihora ryiteguye riba riri tayari niba ufite nimero za madamu Zuhura Yunus ntabwo kuzibona bigoye umuntu yazamubaza kuko niwo ukurisi itangazamakuru rya hariya sibyo cyangwa se n'itangazamakuru ryo mu Rwanda ndavuga ariko ku bya airport igenda birimo gutindaho kuko kuri abakira abayobozi ukazamenya kuko urumva madamu Samia Suluhu Hassan ubushize ubwo yaje mu Rwanda yarakiriwe anatwarwa na perezida wa Kagame muri Range Rover sibyo ubu ngubu rero igihugu kiba gifite kiba navuga ngo kiba cyakira abayobozi batandukanye ntabwo wenda iyo protokole y'umuyobozi ku wundi iba yoroshye kuko habaje abayobozi benshi ariko ako ka Tanzania tuzagatekerezaho tuzakamenya ibisobanuro bitewe n'ibyo bizagenda bitangaza uko twebwe tubivuga haruguru gusa ingenzi nuko yarahari nanone tuba cyo dushinga hagati rero abakongomani bati gute burya mu yandi magambo nicyo babishyuza perezida wabo kucyo wowe utagiye mu kwibuka jenoside nk'abandi ba perezida urarusha se abandi ibyuko baba bafite ibyo batumvikanaho wenda n'u Rwanda Afurika y'Epfo ntiyagiyeyo ese ubundi ibibazo biri hagati y'u Rwanda na Congo byenda kuba byabona umuti gute bitanyuze mu guhura kw'abayobozi nk'uko mu gihe opportunity nk'izi zabonetse erega buri nitubyita opportunity abantu byumve neza buri gihe iyo opportunity ibonetse muri diplomasi nibwo buryo nyine bwo kwibyaza umusaruro voilà none se perezida wa Afurika y'Epfo ntiyaje aje kwibuka ukabona we mu kiganiro hari itangazamakuru n'ibyo perezida Kagame kandi bari gutangariza abanyamakuru nyine ubwo turaza kubimenya tuzanabigarukaho ntubona ko habamo icyo kintu cyo guhita uprofite occasion abayobozi bakagira n'ibindi baganira rero icyo mbivuze hano ni iki nuko Congo mu gihe itaba nyine yagaragaye mu kwibuka mu Rwanda cyangwa se no mu Burundi badebutaba bwabonetse baba bitesheje amahirwe ibihugu biba byatakaje amahirwe muri make byombi byo kuba byari kubona n'akaryo ko kuganira ku ngingo zitumvikanwaho no ku redressinga ibitameze neza nuko mbitekereza niko mbitekereza gusa nkiri kuri ya primitivite kare nijabo u Rwanda ubwo turavuga ku bihe bikomeye nko mu myaka 10 byagoye u Burundi reka tuvuge imyaka disons nidushaka tuvuge 5-6 urumva mu bihe byagoye u Burundi habayemo igihe cyo gutakaza ubuzima k'umuperezida wahoze ayoboye u Burundi kandi akiri ku butegetsi perezida Nkurunziza buriya yarakiri ku butegetsi kuko Ndayishimiye yaratararahira ariko umubano w'u Rwanda n'u Burundi icyo gihe ntabwo waruhagaze neza rero nkiri kuri icyo kintu cyo kudatsimbarara ku bintu bidateza imbere umubano w'ibihugu byombi ahubwo abantu bakaba bakwiye gutsimbarara ku bintu gushyira imbaraga ku biteza imbere umubano w'ibihugu byombi mu gihe nyine perezida w'u Burundi Petero Nkurunziza yapfaga yitabaga Imana cyangwa ariko mbivuga cyangwa yapfaga u Rwanda rwo rwagiye rwaramunamiye rushyiraho n'iminsi n'umunsi ntabwo mbyibuka neza yego ariko rwurukije amadarapo byanze bikunze amabendera urumva none ubwo perezida arapfuye w'u Burundi abanyarwanda nabo turimo kwibuka ubu two turibuka jenoside yakorewe abatutsi ese ku ambasade none ugiye nko ku idarapo rya ambasade y'u Burundi bo bagomba kugira ubusabyo birumvikana kuko bari ku butaka bw'u Rwanda sibyo ariko se mu Burundi ho hari icyo bigeze batekereza buriya iyo nkuru yaba yamenyekanye ntabwo ndahangara kugira ngo wenda ntukane cyangwa se ngo ngire kuri kunasobanura ibintu ariko urumva
uvuze uti igihugu cy'u Burundi kiracyari muri wa murongo w'icyitwa politike iri primitive, ntabwo wabura nabyo kubivuga muri ubwo buryo. Icyo rero ni cy'abakongomani babazaga barimo gukwepa bakorosinga basa nk'abashaka kubaza perezida wabo. Ntabwo ari kuvuga mu by'ukuri ngo perezida wabo ari hehe, urumva, ntabwo nyine yayobekana ahari. Ariko burya abaturage nabo baba ari abanyamayeri, ni ikiyasi cyo kuvuga ngo ese iwacu twe duhagaze hehe mu gihe abandi bibuka. Ariko nta nubwo bikwiye kwibwaza ngo bahagaze mu gihe isi Loni ize aho ihagaze, mu gihe Union Africaine yagaragaje aho ihagaze, mu gihe Sadc mu buryo bumwe cyangwa ubundi yagaragaje aho ihagaze, kandi Congo iri muri izo community tumaze kuvuga haruguru. Congo iri muri Loni. Loni yibuka jenoside yakorewe Abatutsi ku itariki 7 z'ukwa kane rwa buri mwaka. Turimo kujyana n'abarundi barimo muri Loni. Union Africaine Congo irimo n'Uburundi barimo, sibyo? Musa Faki Mahamat yari mu Rwanda yanafashe ijambo, sibyo? None se abarundi abakongomani bo ko bari muri iyo miryango impuzamahanga bahuriramo n'u Rwanda bo kubera iki ese reka nkubaze, iyo Union Africaine wenda iba ifite ibikorwa yateguye Addis Ababa nkuko muri New York bajya babitegura, ese ntabwo abaminisitiri abahagarariye ibihugu byabo muri iyo miryango mu ntebe yabo ntabwo bicaramo, barabisabota? Baricara rwose, baricara. Niba bicara rero kuki bataza kwicarana n'abandi muri BK Arena? Ni cy'abakongomani nibwira ko bashaka kubaza perezida wabo, ariko mu buryo kibo bagaragaza ibibazo byabo. Ariko si ukuvuga ngo perezida ngo yari hehe. Ariko no kuba radio televiziyo y'Ababiligi nayo yatangaje ko perezida Tshisekedi umunyamakuru wabo w'i Kigali yavuze ko ari i Kigali. Ese uwo munyamakuru we wa RTBF ntafite amaso, se n'injiji, ese yagamije iki? Cyane cyane ko ubwo gukubagana ubyise gukubagana, kandi uriya Charles Michel yari i Kigali, urumva, uhagarariye Uburayi bwose, none radiyo ikomeye kuri umugabane w'Uburayi, igitangazamakuru gikomeye nk'icyo ngicyo kigatangaza ibintu, naga abantu babitekerezaho. Ariko buriya iyo abantu bari mu minsi nk'ingi kandi nijabo, hari icyo nakwita nk'ukuri cyangwa se clarification y'ibintu biba bizamenyekana, aho filime zirike bazagenda iminsi igenda izamuka yigira imbere. Ni icyo umuntu yabivugaho, kuko nkuriya abanyamakuru bagenzi bazamubaza, bashobora gutangira guhera bamubaza bati biba watangaje babikuye. Yavuga ati nabonye umuntu Tshisekedi i Kigali, awa ibyo niwe wabisubiza. Yavuga ati naramwiboneye dore n'ifoto, nta foto kuko nta foto nta cyabaye, awa, urumva. Yavuga ati nabibwiwe n'abandi barambeshya nanjye ntangaza ibintu, ariko n'iki akabivuguruza, kuko mu itangazamakuru ushobora gutangaza ikintu kitari cyo ukanakivuguruza. Yaba ari TBF yaba ari umunyamakuru, bose bafite izo nshingano zo kuvuguruza cyangwa se kwemeza ibyo batangaje. Kuko ntabwo nibwira ko itangazamakuru nk'iryo ry'ikinyamakuru gikomeye kuriya ryatambutse icyo kintu ngo cyitwa igihuha, noneho icyo gihuha gitambuke d'une façon inaperçue nk'ikitabaye muri accountability y'ikitangazamakuru n'umunyamakuru bwe asabwa cyangwa tegeko uko umugabo wacu wubatse kugira ikintu abitangazaho, yabivuguruza biremewe, akavuga ati narahubutse. Abakongomani baramutse basimbukiye aho ngo bati perezida wacu ari hehe cyangwa ari i Kigali nk'uko byatangajwe, ntawamenya. Gusa sindi mu bantu babona ko iyo aza kuhaba perezida Tshisekedi byari kuba ari ibintu nivuga ngo bidasanzwe, wenda nta kibazo umuntu yabivuga gutyo. Ariko na bagenzi be bari bahari basanzwe bafite umujyo usa muri politike mpuzamahanga, barimo ba Tshisekedi na ba Samia Suluhu Hassan wa Tanzania. Wese kuki atari kuhaba? Erega kanije nibwo buryo bwiza bwo Tshisekedi yari kuba abonye uburyo bwo kuvuga bwo gusa nk'uwishinjura nawe ku byashinjwa byo gukorana na FDLR atemera. Sometimes ahakana, ubundi ukabona birimo gutya, ubundi akabona birimo gutya. Nibyo ngibyo byari kumukuraho ntuze, byari kumwamururaho ibyo ashinjwa yuko afite gushyigikira ihembera rya jenoside muri Congo.
ariko ayo mahirwe nyine yamucitse cyangwa se ubwo yafunze umutwe. Yafunze umutwe, ariko ntabwo wafunga umutwe ngo biguhire mu gihe abo ufungaho bakubwira bati we have no fear, ntabwo badufite ngibyo wenda waba uteganya cyangwa se ibyo urimo. Mu yandi magambo, iyo abantu bibuka kaye nijabo, sibyo, ushobora kwibuka ariko ntunime amaso n'intekerezo uko abandi bari mu nzira nk'iyo nawe urimo guhitamo barangiye cyangwa bajya barangira. Abantu, jenoside ku isi havugwa jenoside y'abayahudi, urumva, yakorewe abayahudi, the Holocaust, hakavuga no jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda 1994, iriya y'abanyarumeniya nayo banza yaremejwe, urumva. Ntekereza ko rero ushyizemo inzira y'ubutabera ikunze kurangiriramo abakoze jenoside bakaburanishwa, ariko n'andi maherezo yabo atandukanye ntabwo ajya bameza. Ubwo rero na Tshisekedi aramutse koko ahamwe na biriya bivugwa muri Congo by'imvugo z'urwango ziganisha kuri jenoside, nta n'uwanavuga yuko nawe apart yo kubitangira hakiri kare, ntabwo ari kumutega iminsi, ariko ikigaragaza cyo nuko abantu bahisemo inzira ya jenoside ntabwo barangira neza, haba mu buryo bw'ubutabera haba no mu buryo bw'amateka. En fait ni amahitamo mabi iyo umuntu nk'umuperezida ufite ingero, ufite n'amasomo imbere ye, sibyo? So reka mvuga iki kintu kaye nijoro. Ubwo wenda nawe uranyunganira cyangwa wenda uranyunganira, ntabwo urimo kubona Perezida Tshisekedi mu bwigunge, mu isura y'ubwigunge wari ufite abantu, kuko Perezida Kagame yakoresheje ijambo muri Jeune Afrique nyirango manipulation, nibyo? Ko yabashe kumanipira abaperezida ku giti cyabo, akarere. None Perezida Tshisekedi wakoze manipulation ku baperezida no ku miryango itandukanye irimo n'imiryango mpuzamahanga. None ya miryango ya manipulatinze ikaba yamwigaritse. Ubwo nyuma yo kumwigarama urashyiramo Sadc. Iriya sura ya Sadc ntabwo wayibura mubone. Ukibona Perezida Tshisekedi, ukibona Perezida Ramaphosa, ukabona Perezida wa Tanzania, urumva? Ukabona Perezida wa Madagascar, ukabona Ministre ngirango n'uw'intebe wa Lesotho, nayo iri muri Sadc, n'umunyamuryango mushya wa Sadc. Ukabona intumwa zaje zikuriwe intumwa zaturutse muri Mozambique na Zambia n'abandi bantu batandukanye, urumva? Abangora nibo ntabonye, kandi ari umuhuza mu bibazo bya Congo, nubwo byari mu buryo bwo kwibuka bitari muri ibyo bibazo bindi. Buriya no kurangura abantu bazahaca akarongo bayitekerezaho kare nijabo, urumva? Ariko en fait uhita ubona yuko Tshisekedi ari muri solitude, mu kintu cyo kuba ari wenyine, yasigaye wenyine. Kandi agasigara wenyine, ntabwo kuvuga ari kumwe na Ndayishimiye. Ndayishimiye ariko ntari muri Sadc, nandi kuri Sadc. Ubwo Ndayishimiye turamuzana muri EAC. Nitugera kuri EAC n'ubwitabire bw'ibihugu bya EAC muri ibikorwa byo kwibuka. Nawe ariko twanabifatira hamwe cyose cyane bishobotse, ntacyo kujya gutwe tuci kiganiro. So Tshisekedi ariko nta kibazo, Ndayishimiye nushaka kumuzanemo. So ndabona giye ku bwanjye uko kwibuka jenoside yakorewe abatutsi kuri nshuro ya 30 hano mu Rwanda kwabereye i Kigali, urumva? Ndabona ko ushyizemo iyo proximité y'abaperezida ko baturiye u Rwanda, sibyo? Ariko unacengezamo ko Perezida Kagame yashimiye ibihugu byabo, ugashimira abantu badahari. Icyo kintu si ukwiheza kwa abaperezida. None se Perezida Kagame yashimira Burundi, agashimira Congo, noneho kimwe nibazaga mu kanya cya kutamenya niba barabaye invited cyangwa washimira ibihugu utatumiye, ahubwo cyangwa twabona yuko byatumiwe bikiheza.
ntabwo bishoboka Kayinja. ariko byombi birashoboka. Oya jewe ibyo mbona ibije bwanga imbere yanjye urumva suko iyo impossible yitana haba ariko reka twimagine ko reka du pretending ko batumiwe sibyo tibazi uko kwaba ari ukwiheza kuko uvuze uti nanone abantu ibihugu byarashimiwe ntibitumirwe ubwo nibo bo kwisubiriza bati se muradushimira mwigeze muradutumira nibura turanga ibyo ni byaba ni Gatoni harya aho nduvugira Burundi niba bamwita madamu Gatoni sinibuka neza nimona ku matangazo ya presidence y'u Burundi haka ibyo ni byaba Patrick Muyaya nabo bati na Salama urumva nibo bari kongera bati mwe muravuga mute ko perezida wanyu yajya ahantu ataratumiwe ibyo ntago ari byanjye ni ibyabo ariko jewe mvuze ngo kwiheza ari nako uko kwiheza ari nako iryo rungu iryo hezwa kuba umuntu ariko ubwo bwigunge nako ijambo naribonye ubwo bwigunge Tshisekedi yaba yigunzemo nk'ingunge yigungitse ahantu ubwo no kuvuga ngo nibwo perezida wa Tanzania yaba yanze akavuga ati umva ntuze TBC1 na TBC2 mwabaredi mutabaredi ndagenda sibyo RBA cyangwa se n'itangazamakuru ryo mu Rwanda mwagaragaza kuri airport ko naje cyangwa niki bamwe ntibanabibone genda ubwo nibwo bwigunge abo perezida nka Tanzania yabarwanye nabwo akabutsinda akaza nubwo hari ikindi kintu ku ruhande umuntu yavugaho yaba yatsinze ABCD ariko no Afrika y'Epfo bamwe banavuga bati abanyamakuru nuko turakubagana kugezwa navuga ati na Cyril Ramaphosa ntawa kwicara ku birenge bye ngo yemeze yuko hatabayemo push ya Tabombeke ariko iyo push nayo urabona yanavuze ko i Kigali yanaganiriye na Tabombeke bahuriye i Kigali kandi basanzwe babana Pretoria ese kuki iyo pushing ya perezida Tabombeke abantu batanayibonera mu mbwirwaruhame amaze iminsi atanga y'uburyo yumva ikibazo kiri mu burasirazuba bwa Congo no mu biyaga bigari by'umwihariko kuko iyo ufashe ukuntu perezida Kagame yagarutse kuri FDLR ijambo FDLR akarihuriraho na Ramaphosa nawe akarimentioning reka tuanze twumve perezida Kagame uko yabivuze ariko na Ramaphosa uramushyiramo. When the genocidal forces fled to Zaire, now the Democratic Republic of Congo, in July 1994, ubwo ingabo zakoze jenoside zahungiraga muri Zaire ubu ni Repubulika ya Demokarasi ya Congo zibifashijwemo n'abazishyigikiye bo hanze muri Nyakanga 1994 zarahiriye kwisuganya hanyuma zikagaruka kurangiza jenoside zagabye amagana y'ibitero by'iterabwoba byambukiranya imipaka mu Rwanda mu myaka 5 yakurikiyeho ibitero bitibasiraga abarokotse gusa ahubwo n'abandi banyarwanda banze guhungana n'abashinze FDLR muri Zaire byatwaye ubuzima bw'ababarirwa mu bihumbi. Izi ngabo zaremye umutwe wa FDLR ziracyari muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu burasirazuba kandi zihabwa ubufasha n'ubuyobozi bw'iki gihugu bigakorwa ingabo ziri mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye zirebera. Their objectives have not changed. And the only reason intego yabo ntabwo yahindutse kandi impamvu imwe uyu mutwe uzwi nka FDLR utasenywe nuko gukomeza kubaho kwawo kubyara zimwe mu nyungu zitajya zivugwa. Serves some unspoken interest. Urumva rero ibyo ntabwo wabyita coincidence ahubwo wabyita ibintu biri proceeded ni ibintu bifite byabibanjirije biri preliminaire byaba mu biganiro urumva byabanjijwe n'abakuru b'ibihugu ariko nanone no byaba
ndavuga ibya bombi baganiriye mbere y'uriya munsi kuko perezida Kagame na perezida Cyril Ramaphosa baganiye muri Kigali Convention Center ngira ngo mbere y'uyu munsi akimara kugera ino urumva ariko none tunabishyira imbere turebe ngo muri izo anticipation urumva zabaye imbere urashyiramo kera cyane ijambo perezida Thabo Mbeki yigeze kuvugira ahantu muri umwe mu mihango nigeze kubona usa nkaho umentioning izina rye nk'ishuri ahari cyangwa se cyangwa institution akuriye cyangwa se imwiterwa ushyiremo n'ijambo yigeze kuvuga ubwo bari abaperezida ubwo bari abasirikare nako ba Afrika y'Epfo SNDF bapfiraga muri Congo nabwo ubanza mu kwishyingura ryabo cyangwa se nabwo hari ijambo nabwo yavuze kandi byose riganisha ku kibazo cy'Repubulika ya Congo. So tukira hanga haro nkavuga ngo urwo ruhurirane mu mbwirwaruhame no mu biganiro abayobozi bagiye batanga haba mu byo perezida Kagame nawe yahaye Jeune Afrique yavuze kuri Afrika y'Epfo urumva ntabwo biramutse byongeyeho ubutumire nkuko yabigaragaje ko Afrika y'Epfo yatumiwe ariko muri delegation yaje muri delegation donc ntabwo ari delegation mvuga ko yaje iherekeje Cyril Ramaphosa kuko Thabo Mbeki ashobora no gutumirwa ku giti cye ataje muri delegation akaza kuri invitation ye na Thabo Mbeki akaza kuri invitation ye bose bagahurira i Kigali ariko se none reka turebe gutya ubundi abaperezida b'abanyamerika bajya batangira ibiganiro muri Air Force One ujye ubibona cyane ibiganiro by'itangazamakuru bakabitangira mu ndege Air Force One rega ntabwo ari indege isanzwe imeze nk'ibiro none mpise nshaka gutekereza ngo wenda ikiganiro Cyril Ramaphosa ari kugirana na perezida Thabo Mbeki nabo bari kugikora muri ya ndege ya South African Air Force kuko nabo niyo bazamo sibyo aha ngaha ndashaka kwerekana ko invitation zabo hashobora kuba invitation individuelle kuri Thabo Mbeki kuko ntabwo twamumentioninga muri delegation yaje ayoboye Cyril Ramaphosa yaje ayoboye sibyo kandi nkavuga ngo iyo baza kuza muri delegation imwe ntabwo bari kugirana ibiganiro nk'abantu bazanye ahubwo barasa nk'abantu bahahuriye nyine kuri invitation zitandukanye ari naho haturutse icyo kiganiro Mbeki yagiranye nande na Cyril Ramaphosa. So nkabona ko rero no kuba delegation no kuba invitation zaba ziri separate ariko muri ya separation ya invitation abantu bakagirana ibiganiro bageze i Kigali kandi basanga ngo mu gihugu cyabo sibyo aho ngaho niho hazamo cya kintu cyo kuvuga ngo rwa ruhare rwa Thabo Mbeki rurigaragaza mu guterura Ramaphosa rukamuzana i Kigali bajyana i Kigali bakaganira ariko urabona se ibyo twaganiriye bi fruitful byabyaye umusaruro n'iki uruhare rwanjye kuko nibyo nakubwiye ngo gahoro gahoro tuzagenda tumenya kuko na Cyril Ramaphosa nawe nkuko Thabo Mbeki yashyize hanze ko bagiranye ibiganiro sibyo oya Cyril Ramaphosa yashyize hanze ko bagiranye ibiganiro na Thabo Mbeki nanone na Thabo Mbeki nawe ari butangaze azagira umwanya wo gutangaza icyo yaganiriye na Cyril Ramaphosa i Kigali cyangwa na Cyril Ramaphosa ashyire hanze ibyo baganiriye na Thabo Mbeki i Kigali kuko ibyo ntabwo bihari ntabwo content ihari si byose igihari nuko baganiriye iki ariko cyangwa si byo ku mpande zombi tuzayibona Thabo Mbeki wenda cyangwa tuanze twumve Cyril Ramaphosa atubwira ibyo yaganiye kuko yavuze ko atari Mbeki wenyine ahubwo yanaganiye n'abandi ba perezida bo mu karere ariko ntiyavuga ibyo baganiriye icyo yavuze bemeranyije nuko bemeranyije ko kira kibazo cyo muri Congo kigomba gukemuka mu nzira y'ibiganiro atari inzira za gisirikare ako kantu yakavuze. Yes, we did speak about the challenges that are prevailing now. Yego twavuze ku bibazo biriho muri iki gihe birebana n'ibiri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo n'uburyo ibihugu byombi yewe n'akarere Sadc
twakora kugira ngo hagaruke amahoro. Installing peace. We all agreed that peace was an essential component of twemeranyije ko amahoro ari ingenzi mu guturisha icyo gice cy'umugabane. Ku bw'ibyo rero twemeranya ko ari amakimbirane agomba kurangizwa. That are happening in the eastern part of the DRC to an end. And also whatever actions that are going. Ikindi kandi n'ibindi bikorwa byose biri gukorwa bigamije kubuza u Rwanda umutekano binyuze muri FDLR n'indi mitwe yose ikorera muri kariya gace. Twemeranyije ko ibiganiro by'amahoro ari byo byabikemura kuruta uko hakoreshwa ingufu za gisirikare. Is the best option to any military action. And beyond discussing with President Kagame, nyuma rero yo kuganira na Perezida Kagame nagiranye ibiganiro n'abandi bakuru b'ibihugu barimo Tabombeki nawe witabiriye kwibuka, nawe tuganira ku bibera mu burasirazuba bwa Congo. The situation in the eastern DRC. I went on to have discussions with other leaders from other countries. Naganiriye n'abandi bo mu bindi bihugu kandi twese mu biganiro twemeranyije ko rwose inzira ya politike n'ibiganiro by'amahoro ari byo bikwiye mu gukemura ibibazo bihari. So I leave Rwanda with rero mvuye mu Rwanda nemeye ko ibiganiro binyuze mu nzira za diplomasi ari byo bikwiye mu kurangiza ikibazo gihari. That will lead to a political solution to what is prevailing here. The people of DRC yearn for peace, and similarly the people. Abaturage ba Congo bakwiye amahoro kandi n'abaturage b'u Rwanda nuko. Bivuze rero ko twese hamwe harimo na Sadc tugomba gukorera hamwe mu kugarura amahoro muri aka gace kugira ngo amakimbirane amena amaraso. The conflicts and the violent conflicts, the displacement of people in the DRC, ubuhunzi muri Congo no mu Rwanda birangire kugira ngo habe amahoro no gucecekesha imbunda muri iki gice cy'umugabane wacu. Ibyo rero nibyo twizeye, ni nabyo tugamije. Ariko ubwo ngubwo turi muri za anticipation za Tabombeki nawe n'ubundi niho yerekezaga. Yego. Ni naho navuga ngo rero amagambo ya perezida ibiganiro bya amagambo ya Tabombeki mbere mu biganiro twabonye episode nk'ebyiri. Ariko no kubwa perezida Kagame twabonye nawe na episode nawe zenda kuba nk'ebyiri. Iyo muri Jeune Afrique ni ngi yagiranye nayo mudamu ni Stefan ninde Mukwena irindi. Okay. Irindi zina de Sophie Mukwena. SABC. Nabyo bijya kuba nabyo byenda kuba bibiri. Urumva? Hano rero ndimo gushakamo ikintu utarazana n'iryo jambo. Ndimo gushakamo ikintu kiteye gutya. Ramaphosa nubwo yabaratumiwe. Sibyo? Yaje by goodwill, by bonne volonté. Cyangwa yaje kubera iyo pressure muriho. Pressure itari mbi, urumva? Kuko ku ruhande rw'u Rwanda baravuga ibigwi South Africa ikanashimirwa. Tabombeki akagaragaza ibyo Ramaphosa arimo kwihiringamo muri Congo ko abyihiringamo mu buryo butari bwo. None aje Kigali nk'umuntu uvuye ku gice igicuzi cyari cyo. Yego. Igice n'amasomo y'ubutisi abantu biga mbere kujya muri batisi. Mu kirusengero cyangwa ya gatigisimu. Ukabona kujya guhabwa isakaramento. Sibyo? So isakaramento rero rya Ramaphosa yaje bi Kigali. Sibyo? Ntabwo ryaje kubera ko mbega ubundi mwiyobokamana nko mu kirokore par exemple niho nabaye cyane. Haba uburyo bubiri bwo kwakira aba bantu kuri icyo kintu twita ngo igice cy'umubatizo. Urumva? Ubwa mbere no uburyo bwo kugura nka Kayinijabo, umuntu akavuga ati Kayinijabo yabaye kazizi no rugero yagize gute gutya ABCD, abantu bakaza kugukora icyo bita amavuna kukubwiriza deliverance. Oya ni ibikorwa biri preliminaire bya deliverance bibanziriza nicyo ibintu byo shaka kujyaho. Noneho hakabona ubundi buryo bwa kabiri umuntu avuga ati ndabona amaze kuba kabushungwe
reka nijyane. Icyo gihe n'abaporoso ntabwo bapfa kumwakira, baravuga ati uyu noneho aje ate, sibyo aje ate, abigenze gute? Uyu Sawuli yahuye n'umuriro uramutwika, uramuvuga uti genda yerekera hariya, we Sawuli ugire gute? Cyangwa abarokore bamunyuzeho ibintu nk'ibyo. None tuve mu by'abarokore tujye mu bya Cyril Ramaphosa. Ndakubwira impamvu nzagira urugero rw'abaporoso, uze kunyibutsa ntuzo na intervention ntari kubwira rwose, umva bari ubinyibutse. Ramaphosa rero kandi nijabo simubona nk'umuntu waje Kigali kwibuka, urumva, kuko kuba yaratumiweho yabivuze, ariko sindimo kubona isura ya Ramaphosa Kigali nk'umuntu wizanye. Eida yaje akuruwe par sa propre volonté, par sa propre volonté, nibyo ntarimo kubona. Ahubwo nkabona ko kanijabo, nkabona ko Ramaphosa yakuruwe n'ibiganiro bya Perezida Kagame, urumva, amaze iminsi atanga mu itangazamakuru mpuzamahanga, bisa nk'ibimwibutsa, ariko nibyo bitabura no kumunenga, no kumunenga systeme ya Ramaphosa idatekereza ku muhati n'imbaraga abandi bakoresheje bamubanjirije bubaka umubano w'u Rwanda, ariko na consideration bari n'uburyo bakonsideringaga ibibazo bijyanye bireba genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda. Ubwo harimo Nelson Mandela n'umusanzu yatanze, yanamugarutseho, urumva, yananamugarutseho mbere, kuko turi muri anticipation zatesije Ramaphosa kuza mu Rwanda, zishobora kuba zatesije Ramaphosa kuza mu Rwanda, ariko ku buryo butanasuzugura cyangwa butanakwima agaciro consideration za Thabo Mbeki, kuko iyo uri umuperezida mu bihugu ibingibi twavuga ngo binakomeye, ariko nibidakomeye cyane cyane nabyo, burya nta muperezida uca amazi ibyo abaperezida bamubanjirije bagezeho, sibyo? Yewe bwa rugero no mu Burundi, ikirenge Ndayishimiye arimo gukandagiramo ni icya Petero Nkurunziza. Yego, ni icya Petero Nkurunziza, ndetse n'ahantu Ndayishimiye yagiye aba positive ukuntu, haba ari gufungura imipaka twagaragaye mu minsi ishize, burya nushaka nabyo birebere mu gicucu cya banda yizeye n'uyu ntibantunganye. Ahubwo Perezida Ndayishimiye asa nk'umuntu wananiye ntibantunganye mu bujyanama. Sizi yamugiriye izihe nama, ariko irebye ukuntu ntibantunganya considera abona genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda, ubona butandukanye n'imyitwarire ya Ndayishimiye. Bigaragaza ko Ndayishimiye ashobora kuba yarananiranye, akananira abajyanama be barimo n'abahoze ari abaperezida mu Burundi vis-a-vis y'umubano w'u Rwanda n'u Burundi. Uretse ko nawe ubwe kuba umuperezida nawe habaho iyo personalite individuelle yawe nayo, ntabwo kandi twavuga ngo umuperezida ategekera mu gicucu cyamubanjirije twibagije yuko nawe ari umuntu kandi nawe afite uko yumva ibintu nk'ibyo ngibyo. So nkabona ko rero Cyril Ramaphosa ntabwo yaje mu Rwanda uko yumva ibintu, yaje mu Rwanda uko u Rwanda rubyumva, aza mu Rwanda uko abamubanjirije babyumva, nawe ashyiraho agakirigeshwa ke. Ubwo mu Burundi, ubwo nubwo atariho twari turi, ubwo muri Tanzania naho turacyatera metero ngo turebe ngo niba hari push yabaye yaba yaraturutse hehe. Hari abo twarimo tuganira mbere ko tuzana muri studio bavugamo igihagararo cya Kenya, urumva ko as long as Tanzania yakomeza kwitandukanya nuko Kenya ibona ibintu mu Rwanda. Kenya yari hagarariwe na Kachagua, vice perezida wayo, sibyo? Ngo hari uruzinduko ruherutse mu minsi ishize rwanakozwe na Uhuru Kenyatta, wahoze ari perezida wa Kenya muri Tanzania. Ifoto irimo kugaragara cyane ari kumwe na Madame Suluhu Hassan. Yego bamwe bavuga ko badiscussingaga about candidature eventuelle ya Kikwete muri Union Africaine, ariko kandi najyanye n'iya Odinga muri Union Africaine, bavuga ati mwashyize hasi ibyo bintu tugasenyera umugozi umwe, kuki dukomeza gucagagurana, kandi wahise ubona ko iturufu ya Kikwete yahise nk'izima. Yego, irazima, ntago ikivugwa cyane ku bijyanye na candidature ya Odinga. Odinga asa nkaho ari mu kibuga wenyine cyane ko u Rwanda rwari rwamaze kugaragaza na Uganda ko bizagira gute. Rero ba Kenyatta bakavuga ati kuki dukomeza kuryagagurana, ese bite byanyu, kuko urumva wenda Kenyatta ashobora kuba aramubwira ati muri Sadc muherutse Dlamini Zuma muri uriya mwanya, nawe urabibona aherutse muri uwo mwanya. Iyo Kikwete agiyemo abasa nkaho ari Sadc
ikomeza kungukira muri ibi. Mwavuye muri EAC tubimenye. Erega wibuka na za ntambara zo muri koridori zombi zigeze kuba, aho koridori yo hagati Central Corridor muri East Africa yasaga nkaho iri versus Northern Corridor. Uzi ko ariho Northern Corridor yatangiraga ibintu byo guhamagarana kuri telefone, kugendera ku ndangamuntu n'ubu bitarawakenga muri Central Corridor, gusa ibyo guhamagara abantu bambuye ko muri Tanzania birimo kugenda bijya mu buryo kuri telefone, biri free roaming, you see. None ukabona ko rero Tanzania yo kubona iyo push, abantu babona uwapushinze, abantu bakeka uwapushinze Samia Suluhu Hassan kujya muri zinduburi za Sadc muri Congo bita Kikwete, ariko barimo gutera itoci muri Tanzania indani bagashakisha umuntu wapushinze Madame Samia Suluhu Hassan. Niba kubyita push ntabwo tuvuga ko kuza kwibuka bisaba gusunikwa, oya, ahubwo turavuga wenda dukurikije environment iri muri biyaga bigari before yuko wenda twibuka, sibyo? Ahubwo ntabwo bayida banaza kutwumva nabi gutyo ngo twibuke ko umuntu yaza kwibuka ariko kandi banze bamusunika, oya, siyo turimo kuvugaho. Turavuga ku kirere gisanzwe gihari mbere yo kwibuka, so ntibituze kubyitiranya rero. Ariko tukavuga ngo uwo muntu ufashe ifumba, sibyo, muri Tanzania, uwo muntu ufashe ifumba yo gufata Samia Suluhu Hassan akamushyira mu ifote imwe, mu ifote irebana n'iya Ramaphosa, kuko kwa Ramaphosa twabonye Tabombeke, muri Tanzania ho harinde kireka niba hari January Makamba uherutse mu Rwanda, akambara iminsi 4, ntago kandi minisitiri w'abanye n'amahanga ashobora kuba n'abajyanye invitation kandi byose birashoboka. Ntago twabibura ku buryo tubona Tabombeke gusa ntitubone muri Tanzania, nka Tanzania nk'igihugu cyanashimiwe. None se ishimwe ryahawe Tanzania ryo ntijyazana perezida waryo cyane, ahubwo tugasigaza twibaza ngo iryahawe Congo ryo uwabo yari, iryahawe Burundi uwabo ari, iryahawe Uganda harinde Madamu ngira ngo Arupo vice president, sibyo? Iryahawe Kenya hari Gacaguha, iryahawe Ethiopia hari Desaren wahoze ari PM, hari Abiy Ahmed wahoze uri premier ministre ubu ngubu wa Ethiopia, wanabaye muri minwari yo mu Rwanda, sibyo? Ariko kandi ubwo tubibaza kuri ibyo ngibyo, ubwo nta nubwo twabonye wari uhagarariye Senegal kandi nawe yashimiwe, ariko nyamara mwishimwe ryashimiwe Nigeria ryo mu gihe narindi kubyibaza Obasanjo yarahababereye, ahubwo Darel yarahari. Oya, Darel nta ruhari, ariko numvise umukuru w'igihugu yamukomojeho. So ndumva rero iki kiganiro cyabaye Kigali, turimo gucanga ikarita, ntago byoroshye. Nuko kireka niba hari ikindi nabo banyunganira. Gusa nongere nkararifa iki kintu, ntago kuza kwibuka mu Rwanda ko perezida bo hanze bisaba ikindi kintu cyose cyamupushinga kitari uko kwibuka isi yose ihuriyeho iba yibuka, n'umuryango mpuzamahanga n'igihugu cy'u Rwanda muri rusange by'umwihariko. Nongeye kubaza ku bijyanye n'ibyavuye mu kiganiro hagati ya Ramaphosa na Perezida Kagame ndetse n'abandi bakuru b'ibihugu. Yavuze ko yaganiriye nabo, akavuga ati mvuye mu Rwanda ncyuye ko rwose ikibazo cyo muri Congo gikwiye kunyuzwa mu nzira y'ibiganiro kurenza inzira ya gisirikare. Sadc igiye kuva muri Congo, kuko niba bahuye na perezida wa Tanzania nawe uri muri Sadc, ntawe uza abo perezida bahuye abari bo, ariko ukumva ko yabivuze muri uwo mu gitandukanye n'uwo twari dusanzwe twiteze. Byabivuze ko Sadc igiye kuva muri Congo, cyangwa byabivuze ko bigiye guhindura uburyo byari bimeze Sadc muri Congo? Mu minsi ishize hari ntabwo naceka iyo document, ariko ndumva ntayibeshyeho, hari document yagaragaye yashyizweho umukono na Ministre Biruta ubanye n'amahanga w'u Rwanda n'ubutwererane bw'akarere, akaba ni dossier yashyizweho umukono nyine n'uwo Ministre mugenzi we wa Congo Rutundura. Ntekereza ko muri iyo document harimo ko u Rwanda nibyo unyibutse niba atari yo kuko ndimo gushidikanya, rubona yuko
amasezerano ya Rwanda akwiye guhurizwa hamwe n'amasezerano ya Nairobi aho kugira ngo akomeze kubonamo nk'inzira zikemura ikibazo muri Congo kandi d'une façon séparée. Yego. Na Perezida Kagame na Jeune Afrique yavuze ko ibyo bintu zo bigomba kugendera hamwe. Okay, ubwo noneho rero ntabwo biri muri document Rwanda ahubwo biri mu kiganiro cya Perezida Kagame. Birashoboka. So, jewe rero natangiye kubona kiriya gihe ko hari ibintu hari ukuntu ubutumwa mpuzamahanga bwitwara gisirikare bujya buhindurirwa mission na mandate. Sibyo? Butavuye aho buri. Kuko nk'ubu ngubu ingabo zo muri amisomo zahinduriwe intuzi. Ziserwa na TMS sinibuka neza zahinduriwe mission. Ingabo za Monique zarahinduwe zitwa Monisco. Ngira ngo no mu Rwanda habaye minwari ya mbere n'iya kabiri. Yunamiri 1 Yunamiri 2. Ubutumwa rero bushobora kutava ahantu bugahindurirwa mandate byanaba ngombwa bukavangwa n'ubundi bukaba ini mission hybride. Simbona rero simbona ino uyu muzo wa Ramaphosa mu Rwanda uhindura ukura Sadc muri Congo ariko urayihindurira mandate automatically kuko ni ibintu byumvikana. Kereka niba Ramaphosa isakaramentu ritamufasha cyangwa kananirwa kuryumvisha abandi, icyo gihe birashoboka ushobora kuba umupfubwe rwose, umupfubwe mu isakaramentu. Uzi umupfubwe mu isakaramentu kumera no umuntu uva kubatizwa muri bya bya porosana kubwira ngo nta cyabaye oya muri after party ahita yiyakiriza nguvu kandi yabatizwe nko muri ADPR ubu ngo aba yapfubye kandi umupfubwe we niwe muntu mubi cyane ushoboka. Buriya Ramaphosa aramutse yavuye i Kigali ibyo avuga ati nari kugakanu urebye ka heritage cyangwa se ibizima Mandela yasize Tabombeki n'ibya Tabombeki ariko gihe ntabwo nari mbirimo. Ye umuntu agiye yaba mubi urumva ahambere ahanyuma haba habikusha ahambere. So ariko tukira aho ngaho niho twari tugeze n'ubundi kuri Sadc. Ndavuga ibintu bibiri, guhinduka kwa Sadc ntibiyoroshye ariko guhindura mandate yayizanye biri mu byo Tabombeki yavuze kandi bishoboka cyane ko turavuga Tabombeki tumubona mu bitugu bye na Samia Suluhu Hassan urumva nawe umuhaye mikoro yavuga aho turi kumwe. Nkabona rero ko hahujwe bwa butumwa hahujwe za mandate ebyiri za Rwanda n'amasezerano ya Nairobi. Nibyo nigeze kuvuga ariko sinavuye kuri Premier Media Rwanda. I think ko Congo igiye kongera kwisanga ku bundi butumwa bw'ingabo buri hybride. Congo izabona izindi ngabo kuko ingabo zisanzwe ziri muri Congo sofa zirabogamye ziri muri offensive mission. Kesa nabo nisiko muyishyiramo buriya kuko ifite Springbok kandi bivuga ko mission Springbok nayo twabivuze mu kiganiro ko Springbok bivuze ngo urumva niba ari antelope simbizi kuba akoresha igifaransa aka kanyamaswa. Springbok ubundi ni izina rya rugby y'ikipe ya Afrika y'Epfo. N'ubundi kuba Monisco y'indwanyi yitwa Springbok na Sadc y'indwanyi ikaba imanya Afrika y'Epfo. N'ubundi nicyo kimwe nari ya mahane Monisco igigira na Afrika y'Epfo biri inyuma muri uwo mujyi wa Springbok. N'ubundi abanyafrika y'Epfo ya Sadc bita kari Operation Springbok ya Sadc na Operation Springbok ya Monisco y'abanyafrika y'Epfo nayo iri dirige n'abanyafrika y'Epfo ku buryo jewe ibintu by'imirwano n'imirwanire muri Congo byose ziranduru zose ziri muri Congo ku ruhande rwa guverinoma n'abatera Tshisekedi kuzamura intugu na Afrika y'Epfo yabaga birimo abandi bakaza baherekeje kubera inyungu zabo bafite. Nkabona ko rero Afrika y'Epfo could be a game changer muri Congo mu gihe itabikomeje gufunga umutwe. Ariko icyo kabiri nda kuvuga kuri iyo ngingo ntabwo ndakivayo nako ngisoze neza. Nkabona ko hari une mission hybride ishobora kuba hagati ya EAC en fait je n'ubwo bivuga mukavuga mpano ibintu bidashoboka. At the end of the time EAC zasubira muri Congo
kujoyininga Sadc cyangwa se ino certaine mission tutazi ngo yaba hako singiye gukabya mu kiganiro ngo ntazari bimeze nka blague, yaba ari ECOWAS CEDEAO, yaba ari CEEAC, yaba ari IGAD, yaba ari OTAN, yaba ari iki n'iki abandi, ariko hakeneye ubundi butumwa muri Congo butari MONUSCO yarwanyeho, butari Sadc yarwanyeho, urumva buza kuvanga na Sadc yikuyemo igishura cya offensive mission ikajya muri political mission, nkuko Ramaphosa bivuze ko babona ko ntacyo imirwano izabagezaho, ikizajya cyozaho ari politike. Kandi ntabwo Sadc yonyine na MONUSCO byakomeza kuba mu mwambaro wa politike byonyine bidafite abandi bantu indi watchdog ibareba, ngire bitari koko mwavuye mu kurwana cyangwa murimo kubeshya ko muri politike ariko muri umbrella ya offensive. Hakenewe ubutumwa bundi budiriwa buza bukafungura Sadc, urumva bukayikura mu mahane yo kurwana ibyo idashoboye bukayishyira mu mujyi wa politike n'ubundi abandi basanzwe irundi ruhande rusanzwe rusaba nk'ubwo EAC yabayemo. Ubwo nibwo buryo mbona bwahuza EAC na MONUSCO na Nairobi bugakunda, kuko ntabwo Sadc yabukira bwonyine na MONUSCO ntabwo yabufitingamo, kandi yari yambitse icyasha cyo kurwanaho. Ndetse ubwo butumwa bw'izo ngabo ubwo butumwa bundi ntazi ngo natwerera EAC cyangwa mutwerera undi wundi uwo wese nka Bagiye nzabubona mu Rwanda byanze bikunze, kuko ntabwo u Rwanda ruzakomeza kubindebereza kubera muri Congo ngo rutahire kuruvuga ko ruri muri Congo rutabyemera. U Rwanda ruzakenera kujya kuba muri Congo rubyemera kandi mu buryo bwumvikanwaho n'aba bantu bari mu bibazo bya Congo. Misi itaha rero ntabwo mbona ko hari umuntu uzavuga ngo ntitubone u Rwanda gute se, kandi muhora muruvuga u Rwanda bahora bavuga badashaka kubona muri Congo. Hwayi kubera iki ubundi ubusanzwe niba ushinja u Rwanda kujya muri Congo wagumye no kugwemerera kujya muri Congo muri imiryango mpuzamahanga, noneho rukibura ubwarwo narwo rukava mu gihugu bihakana ko turi muri Congo kuri muri framework ntazi ngo izaba yitwa guki. So mission itaha izaba iri ku butaka bwa Congo, mutegereza mo kuzabona ingabo z'u Rwanda zirimo noneho nazo zifite impuzankano na helmet zisa nk'izi zindi, zaba ari blue helmet, zaba ari green helmet, zaba ari red helmet, ariko iyo ntago ibaho. Ariko nabonaga abantu baragiye mu kubariza umutekano bambaye ingofero zitukura, ubundi ntago ari byo, ntago ababere ruje bajya mu butumwa bw'amahoro, sinkunze kwibona. So rero amagambo ya Ramaphosa ndabona ajya mu mujyo werekeza mu gukemura ikibazo cyo muri Burasirazuba bwa Congo mu buryo bwa politike butari militaire, ariko na military yazamo ikaza ari observateur baza baherekeje ubutumwa. Ni nacyo kintu ubona ko ya magambo ya Rutundura, ya nyandiko ya Minisitiri Rutundura na Minisitiri Biruta yavugaga icyo bitaga ceasefire iri supervised, twakivuzeho tubura iyo supervise izakorwa nande, niba hazabaho guhagarika imirwano kwa M23 na leta ya Kinshasa, guhagarika imirwano kwa kuri supervise de façon militaire cyangwa se civile wenda militaro politique. None se kuzaherekezwa n'abari abarwanyi, kuzaherekezwa n'abatari muri izo mpande zo muri belligérance. So nkivuga kuri ubu butumwa rero bundi buzaza muri Congo ushobora kuzaza burimo na M23 ingabo zayo nazo, ariko ziri ateniwe zambaye indi bere itari M23, zikazamo na FARDC bahurije hamwe. Kandi kuguhurizamo M23 na FARDC kugahuriza hamwe abantu benda kusa nka EAC na Sadc kugira ngo hatabamo ugwikeka ku mpande zombi n'u Rwanda kuza guherekeza cya kintu M23 irwanira cyuko yifuza kuzagira ikiho risaba leta ko babanza gushyira hamwe ingabo zayo n'ingabo za leta bakubahiriza umutekano hariya kugira ngo bazabona bataha batagira icyo bikanga ko harimo abahungu babo, ariko na Congo itabakeka bamababa harimo ingabo zayo. Bityo iryo tsinda nsorejeho nkambona naryo abazakuramo uniform bazataha basize, kuko bazabasize abanyagihugu ubahiriza umutekano bari hamwe, yaba iyo Sadc, yaba iyo EAC yabigarutse, yaba iyo MONUSCO,
en fait I don't know time nuko ubundi muri Kongo ibintu ushobora kugenda ubwo babandi Perezida Kagame ejo yavuze batuma FDLR itaranduka kubera inyungu bazaba nibigenda gutyo inyungu zabo ntabwo zizaba zibogamiye. ariko uko byagenda kose abo nta hantu bataba, ariko babanza kuhaba urumva nabo bakagira uburyo bazagenda. None se mu Rwanda ho ntibahabaye bakagenda bitwa minwari, none se muri Kongo ho ntibashobora kuhaba bitwa XY bagataha. Monisco sinari mu nzira zo kugenda sizo sirimo abo bantu se Perezida Kagame bavuga. Erega bari abantu ni cyabakanga baba ahantu bakahacengera bakahakura inyungu zabo mu myaka 24 kandi ushobora ko izabo barazibonye, ariko bajya banifuza exit we y'ukuntu bazava. Nimbyita amahirwe yo kugira exit we icyanzu banyuramo bagenda nkabyita amahirwe, it's okay, ariko ni nabyita ko bari plan yabo ya mbere bubatse nabyo it's okay as well, byose birashoboka. None se ubundi rwo babifuza kuba muri Kongo ubuziraherezo abakongomani abakolonialiste se ko abakoloni ko baje bakaba muri Afrika ntibubatse uburyo bwo kuhava muri neocolonialism system. None se Monisco ubwo n'ikiko icyo yavomye muri Kongo kitamaze kugera ku ntuza bakavuga ati ibi bisigaye n'ibikatsi reka twigendere, nuko byubatse nyine nuko babibona. Ya David reka dusoreza twasorezanga ikiganiro cy'abakirekire. Wakoze cyane nawe wakoze kandi jabo dukomeze twibuke twiyubaka. Ya iyo habaye ibiganiro kibanza nta namwe wacu twibuka ntawe murabibona murabizi mugaceceka. uruhare rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi iteko rivuga ngo Kapiteni Ibrahim Traore ukuriye agatsiko ka gisirikare